mubifite ubuzima n'umubiri bibaho byose ku isi nta na kimwe gifite ububasha tudasobanukiwe nk'umubiri w'umuntu imiterere yawo n'imikorere yawo abantu barabyize banabikoraho ubushakashatsi ku buryo bimwe na bimwe dufite icyo tubiziho nubwo buri munsi ushatse kugira icyo wibaza ku mubiri w'umuntu wabona ibibazo byinshi wakwibaza impamvu twese tudasa impamvu dukura bikazagera igihe bigahagarara impamvu utekereza ibyo utekereza impamvu zapfa impamvu rota iki cyo nicyo kibazo abantu bibaza kuva mu myaka irenga 2500 ishize kubera iki turota kubera iki iyo nsinziriye rimwe na rimwe mbona filime nanjye ndimo ariko nizingahe muri izo filime nshobora kwibuka ni hafi ya ntazo impamvu yibagirwa nyinshi mu nzozi urota nuko iyo usinziriye umusemburo ugufasha gufata ibintu mu mutwe uvubuka ari muke cyane bityo ibyo warose ntibitinde mu bubiko bw'amakuru mu bwonko bwawe gusa umuntu arota gake mu ijoro kubera ko umuntu amara kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwe asinziriye ubwo buri muntu amara imyaka itandatu y'ubuzima bwe bwose arimo kurota iyo ugeze mu buriri ugasinzira ibitotsi byawe byigabanya mu byiciro bitandukanye kimwe kigenda kimara isaha n'iminota 30 urasinzira ugashyirwayo hamwe udashobora no kumenya niba ukiriho hanyuma ugasa n'ukangutse aho ugisinziriye ariko atari cyane ku buryo ushobora kumva ibintu bimwe na bimwe nubwo utabitekerezaho ngo umenye ibyo ari byo hanyuma ukaza kongera gushyirwayo mu gihe usa n'uwakangutse ariko icyarimu kinasinziriye nibwo urota iki gihe usa n'udasinziriye ariko umubiri wawe udashobora kwinyeganyeza mu gice cy'ibitotsi byo gushyirwayo hamwe nta kintu umuntu abatekereza ibikorwa by'ubwonko biragabanuka bikaba bike cyane kandi bikagenda buhoro cyane iki gihe banacyita somero ni mu gihe iyo umuntu asinziriye bya bitotsi ahasa n'ureba ari naho arota ibikorwa by'ubwonko bwe bimera nk'ibyo mu gihe adasinziriye nk'uko umeze kano kanya umuntu uri muri iki cyiciro cy'ibitotsi amaso ye abanyeganyega cyane gusa umubiri we ntabwo ushobora kunyeganyega ibi bitotsi banabyita paradoxal ni ukuvuga ibitotsi bisa n'ibivuguruzanya kubera ko ubwonko bwawe buba buri maso ariko umubiri wo utanyeganyega kuko muri iki gihe cy'ibitotsi amaso yawe aho arimo gukora nubwo abafunze niyo mpamvu ubona amashusho mu nzozi ibice by'ubwonko bishinzwe amaso biba bikora neza rwose nk'aho uri maso uko utinyeganyeza k'umubiri wawe muri iki gihe gufite umumaro munini cyane wo kukurinda kugira ibyo ukora bitewe n'ibyo urimo kubona mu nzozi bitabaye ibyo ngibyo abantu bajya barota bakava mu buriri bakagenda nubwo hari abo bibaho ntabwo bizwi impamvu mu by'ukuri turota ariko bitekerezwa ko ari uburyo bw'umubiri bwo gushaka ibisubizo by'ibibazo dufite cyangwa dushobora kuzahura nabyo hari abashakashatsi batekereza ko ari amashusho tubona mu nzozi ari ubwonko buyiremera abandi bagatekereza ko ubwonko bugerageza gushyira mu mashusho ibitekerezo umuntu aba afite izindi nyamaswa nazo zirarota imbwa n'injangwe zishobora kurota zihiga mu gihe inyoni zo zirota indirimbo ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi ibi byose twabivugaga kuko yari imwe mu ngingo twibazaho ibibazo byinshi ku birebana n'imikorere y'umubiri wacu muri iki kiganiro reka tuvuge ku zindi ngingo zimwe na zimwe zirebana n'uburyo umubiri w'umuntu ukora ariko twibaze kuri bumwe mu bubasha bw'umubiri w'umuntu tudatekerezaho kenshi turi kumwe na Cogebanque banki yazanye uburyo bunogeye buri wese butekanye kandi bwihuse bwo gukoresha banki yawe ukoresha telefone yawe ugakanda akanyenyeri 555 urwego ushobora kohereza amafaranga wagura umuriro wareba amafaranga asigaye kuri konti yawe ndetse n'ibindi byinshi ibyiza ni ukugendana n'ibigezweho uhitamo gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga za Cogebanque ukeneye ibindi bisobanuro wagana ishami rikwegereye rya Cogebanque cyangwa ugahamagara 50 50 mbere yo gusoza iki kiganiro turabagezaho n'ubutumwa bwa Minisiteri y'ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC wari uzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi bikaba byabaviramo no kugwingira ikaze hari ibintu twese dufite mu mibiri yacu akaba ari nabyo bitubeshaho ariko tudatekerezaho kenshi dore ikoranabuhanga tugendana mu mubiri wacu buri kintu cyose gifite aho gihuriye n'ubutabire kiba kigizwe n'ibinyabutabire by'amoko menshi byihuza bikarema icyo kintu dushobora kubona cyangwa se kitagaragara ikintu cyangwa se igikoresho gito cyane kurusha ibindi bibaho mu bigize ibinyabutabire ni cyitwa atome buri kintu ushobora kubona cyangwa se kutabona ariko kiriho mu bikigize harimo na atome umubiri w'umuntu usanzwe nkanjye nawe ubugizwe na atome octillion 7 ni ukwandika 7 inyuma ugashyiraho amazeru 27 ni umubare tutabona kenshi
zimwe muri izi atome zigize umubiri wawe ni zimwe neza neza nizagize uruhare mu iturika ryaremye isanzure n'ibiririmo byose mu myaka miliyari 16 ishize mu byiswe Big Bang. Indi nkuru y'umubiri wacu tudatekerezaho kenshi ni iy'uburyo mu mukondo wa buri wese muri twebwe haba amamoko arenga 77 y'udukoko twinshi tudatera indwara ariko tumwe muri two dushobora kuzitera. Kubera ko umukondo w'umuntu umeze nk'akobo cyangwa se akanogo ku mubiri w'umuntu ukora nk'umutego ufata ibyuya uduce tw'uruhu rwapfuye ndetse n'indi myanda yose yo ku mubiri kandi ntabwo ari abantu benshi bibuka kubukarabya mu gihe cyo koga. Iyi ni imwe mu isoko z'utwo dukoko. Wigeze wibaza ahamwe mu mazina y'ibice by'umubiri wacu yavuye? Nk'urugero ijambo inyama zo ku mubiri w'umuntu mu gifaransa bazita muscle, mu cyongereza zikitwa muscles. Iri jambo muscle ryavuye ku ijambo mouse risobanura imbeba. Kera abaromani barebaga uburyo inyama zo ku mubiri w'umuntu zinyeganyeza nk'iyahinnye kimwe mu bice by'umubiri nk'ikizigira cy'ukuboko cyangwa se kwitako iyo uhinnye ukuguru, bakareba uburyo inyama zibyimba zibyimbuka bakavuga ko wagira ngo imbere mu mubiri w'umuntu haba harimo imbeba irimo kugendagendamo. Uko niko inyama zo ku mubiri w'umuntu bazise muscles bivuye kuri mouse arizo mbeba. Tukivuga ku nyama zigize umubiri w'umuntu, inyama ikomeye kurusha izindi zose ku mubiri w'umuntu ni yitwa meseta. Iri mu rwasaya neza neza aharinganiye naho ibijigo by'umuntu bitereye. Ni ifasha umuntu guhekenya cyangwa gutapfuna. Niyo mpamvu dushobora gutapfuna ibiribwa uko byaba bikomeye kose. Ni ifasha abantu bamwe na bamwe gupfundura amacupa ya za byeri bakoresheje amenyo. Kubera iyi nyama mu 1986 Richard Hoffman wahitwa Lake City muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yashinze amenyo mu kintu gikomeye nk'icyuma. Bapima ingufu amenyo yakoresheje basanga ni ibiro 442 mu masegonda 2. Yamaze amasegonda 2 yose yashinze amenyo ye muri icyo kintu, amenyo ye yagishinganye mu buremere bw'ibiro 442. Yahise yandikwa mu gitabo cy'abaciye uduhigo mu mateka y'isi. Ubusanzwe ibijigo by'umuntu bifite ubushobozi bwo gushinga ikintu bikoresheje ingufu zingana n'ibiro 72, bivuze ko buri wese urwasaya rwe rufite ubushobozi bwo gukanja impungure zumye neza. Byose tubikesha inyama ya meseta. Mu bundi bubasha bw'umubiri w'umuntu utandukanye n'ubu twavugagaho, harimo ko bibarwa ko umubiri wacu ugizwe n'utunyangingo 37 trillion. Izi ni miliyari 37. Buri segonda hari udupfa utundi tukavuka. Bibarwa ko buri segonda havuka utunyangingo 25,000,000. Uku gupfa no kuvuka kwatwo wabirebera mu gihe kirekire uburyo umuntu agenda ahinduka uko imyaka ishira. Niyo mpamvu dukura tugasaza tukazagera igihe tugapfa. Mu bundi bubasha n'imiterere y'umubiri w'umuntu, harimo ko bibarwa ko 1/3 cy'ingano y'umubiri w'umuntu mu bunini ari amatembabuzi, hanyuma 2/3 bikaba utunyangingo. Amatembabuzi ari mu mubiri w'umuntu agenda kamuka uko agenda agera mu zabukuru, ariyo mpamvu uko abantu basaza ubunini bwabo bugenda bugabanuka. Niyo mpamvu abasaza n'abakecuru benshi usanga ari bato mu ngano, nyamara atari ko bahoze bangana bakiri abasore. Uwahoranye inda cyangwa se igituza kinini cyangwa se ikibuno kinini byagiye bigabanuka uko agenda agera mu zabukuru. Tukivuga ku bigize umubiri w'umuntu, kimwe mu binyabutabire biri mu mubiri w'umuntu ku bwinshi ni carbone. 18% by'ibinyabutabire biri mu mubiri wawe ni carbone. Carbone ni kiriya kinyabutabire gikoze ibicanwa nka gaze, petrol, amakara. Bivarwa ko carbone iri mu mubiri w'umuntu uyikuyemo ushobora kuyikoramo za crayon zo kwandikisha 900. Ntabwo ari iki kinyabutabire cyonyine kiri mu mubiri wacu, kubera ko bibarwa ko buri wese muri twe afite garama 250 z'umunyu mu mubiri we. Ni umunyu uri mu bice bitandukanye by'umubiri, ariyo mpamvu icyuya n'amarira byose wumva biri mu munyu. Ntabwo ari umunyu wumvikana muri aya matembabuzi gusa, kubera ko ushobora no kuwubona iyo wabize icyuya cyinshi hanyuma kikaza gukama. Ku mubiri wawe hasigaraho umunyu w'umweru nk'uyu duteka. Ntabwo ari umunyu gusa, umubiri w'umuntu ugizwe na 0.2% bya miligarama ya zahabu. Aha ni ku muntu upima nibura ibiro 70 by'uburemere. Umumaro w'iyi zahabu mu mubiri w'umuntu ni ukoroshya imikoranire y'amahuriro y'amagufa ahita umushobora guhina ukuguru cyangwa se ukuboko cyangwa ikindi gice cy'umubiri. Iyi zahabu ni nayo itwara amashanyarazi mu bice bitandukanye by'umubiri w'umuntu, kubera ko hari ibimenyetso by'amashanyarazi binyura mu mubiri wacu bikawufasha gukora neza, cyane cyane mu birebana no gutumatuma naho hagati y'ibice bitandukanye by'umubiri. Iyi zahabu iba mu maraso, ariko uramutse ushatse kuyikuramo byagusaba amaraso y'abantu 40,000
kugira ngo avemo zahabu nibura yapima garamu 8. Ikindi dufite mu mubiri wacu ni ibinure. Ibinure biba mu mubiri w'umuntu mukuru ubimukuyemo ushobora kubikoramo imiti y'isabune zirindwi. Ni ukuvuga ziriya sabune ziba ari ndende tugenda dukatakata mu duce cyangwa se ukaba wabikoramo buji 75. Buri munsi buri wese muri twe asohora inusu y'amazi binyuze mu guhumeka. Twese turabizi ko umwuka ushobora guhinduka amazi cyangwa se amazi agahinduka umwuka. Umwuka wose dusohora mu guhumeka mu gihe cy'umunsi wose ushobora kuvamo inusu y'amazi. Tukivuga ku byo gusohora amazi, umuntu mukuru unywa amazi ahagije umubiri we ukora nibura litiro ebyiri z'inkari buri munsi. Indi miterere isa n'itangaje y'umubiri wacu irimo kwingano ibinyabutabire bigize uturemangingo ndangasano tw'umuntu aribyo bita ADN. Ufashe ibinyabutabire bigize utu turemangingo ukagenda ubyegeranya kimwe nyuma y'ikindi, byava hano ku isi bikagera ku zuba bikagaruka bigasubira inshuro 300. Kuva ku isi ujya ku zuba ni ibirometero miliyoni 150. Abantu bose bo ku isi bahuje 99% by'umurage ndangasano cyangwa se genome, hatarebwe ku ibara ry'uruhu, ku gitsina cyangwa se ku nkomoko. Abantu bose bo ku isi basangiye hafi 100% uyu murage ndangasano. Iyi ni ingingo igenderwaho n'abarwanya ivangura irya ryo ryose. Bavuga ko mu bantu nta moko abamo, ahubwo abantu bose uko bakabaye ni ubwoko bumwe kubera ko imibiri yabo ni imwe. Usibye ku ibara ry'imibiri yabo ritandukanye, ariko yose ni imibiri ikora kimwe, kandi buri mubiri ugizwe n'ibice bikora nk'iby'undi. Hari abashakashatsi bemeza ko ibifite ubuzima byose bifitanye isano hagendewe kuturema ngingo ndangasano cyangwa se kuri bimwe mu bigize ubuzima nka za proteine. Hari abajya kure bakavuga ko ibinyabuzima byose bisangiye umurage w'ubuzima cyangwa se uturema ngingo ndanga murage ku ijanisha rya 50%. Bakavuga ko abantu n'ihene n'amashu n'inanasi basangiye 50% by'ibinyabutabire biranga umurage n'isano. Kimwe mu by'ingenzi bitandukanye inyamaswa nk'abantu n'ibindi binyabuzima nk'ibimera, nuko twebwe dufite ibyumviro ku mubiri wacu. Nk'urugero, umubiri w'umuntu ufite ibyumviro by'ububabare 200 kuri buri santimetero kare imwe y'uruhu rwacu. Uruhu rwacu kandi rufite ibyumviro 15 byo gukorwaho, ibyumviro 6 byumva ubukonje ndetse n'icyumviro kimwe cyumva ubushyuhe. Amazuru y'umuntu afite ubushobozi bwo kumva moko 400 y'impumuro zitandukanye. Tukivuga ku mazuru, umuvuduko dukoresha mu kwitsamura ni birometero 153 ku isaha. Niyo mpamvu kwitsamura byihuta cyane. Kwitsamura ubwabyo ni igikorwa gishobora gutera ubwoba kubera ko cyakwangiza umubiri. Ni igikorwa umubiri ukora nyirawo atabitekerejeho kubera ko n'uburyo umubiri ukoresha mu gusohora umwanda winjiye mu nzira z'ubuhumekero. Umubiri wonyine uhita wibwiriza ugasunika icyo gitotsi binyuze mu kwiyegeranya kw'inzira zose z'umwuka, ubundi gitotsi kigasohoka ku muvuduko umuntu yakoresheje mu kwitsamura. Kubera ko ari ibintu umubiri wikorera ubwawo, uramutse ugerageje kubirwanya ugafunga inzira z'ubuhumekero mu gihe cyo kwitsamura, bishobora kwangiza bimwe mu bice byo mu nzira z'ubuhumekero. Tukivuga ku byumviro, abana b'impinja bakivuka bamara igihe runaka amaso yabo areba ibintu macuri. Ibintu byose babanza kujya babibona bicuramye, bikanatekerezwa ko iyi ngiyo ari yo mpamvu bakunda kurizwa n'ubusa kubera ko baba babona ibintu bicuramye bikabatera ubwoba. Ubundi ku bantu bose ni ibisanzwe kureba ibintu bicuramye. Niki imboni zacu ziteye, zireba ibintu bicuritse zikohereza ayo mashusho mu bwonko maze ubwonko bukicurukurira. Gusa iyi mikorere ubwonko burayiga. Iyo umwana kivuka igihe ubwonko bwe butaramenya gucurukura aya mashusho, ibintu abireba bicuramye bigakomeza gucurama mu maso ye. Tukivuga ku mpinja, zikunda kurira ariko nta marira za kugera nibura zigize ukwezi kumwe. Urwungano rukora amarira rwitwa glande lacrimale rutangira gukora neza nyuma y'ukwezi kumwe umuntu avutse. Iki gihe nibwo uruhinja rutangira kurira amarira kaza. Mbere y'ukwezi rurarira ariko nta marira asohoka. Ikindi cyo kuvuga ku mpinja ni uko iyo zikivuka amavi yazo ntabwo aba arimo icyo twita ingasire. Niri no gufa ryo mu bipfukamiro iri ngiri dushinga ku butaka iyo dupfukamye. Bariza niyo bagize imyaka 2 y'amavuko. Iyo uruhinja rukivuka ruba rufite amagufa 300 mu mubiri. Twebwe abantu bakuru dufite 206. Aha yangaya ane yagiye nta handi ni mu kwihuza kwamwe mu magufa twavutse atandukanye. Nka kwa kundi abana bavuka igihorihori cyabo gitera, ni amagufa aba atarafatana. Iyo bavuga ngo igihorihori cye cyarakomeye, ayo magufa aba yaramaze kwifatanya akavamo igufa rimwe. Uko ni ko umubare wayo ugenda ugabanuka. Amagufa y'umubiri w'umuntu
yoroshye mu birebana n'uburemere ku ijanisha rya 50% ku ijana ugereranije n'ibyuma. Ni ukuvuga ko icyuma kiba gikubye kabiri mu buremere igufa, ariko amagufa y'umuntu akomera nk'ibyuma. Igufa rikomeye kurusha ndi riba mu rwasaya, ni rifasha umuntu guhekenya. Amagufa y'umuntu agize 14% by'uburemere bwe. Tukivuga ku magufa nanone, hari amajwi yitwa ibitego. Ni amajwi avuga iyo umuntu akanze intoki ze asa n'ushaka kuzivuna, bikumvikana nk'aho urutoki ruvunikiye mu ruteranyirizo. Hariya ni amajwi y'udufuro tuba mu matembabuzi aba ari mu ruteranyirizo rw'amagufa. Ku birebana no gukura kwa kimwe mu bice by'umubiri, kandi bivugwa ko amazuru n'amatwi y'umuntu ari mu bice bidahagarika gukura nubwo umuntu yasaza. Abantu benshi babona uko basaza amazuru n'amatwi yabo bigenda biba binini, bakavuga ko ari ibice by'umubiri bikura cyane n'ibinahagarika gukura niyo umuntu agenda asaza. Ariko ntabwo ari byo, ahubwo uko umuntu asaza uruhu rwe rugenda rwiyegeranya rukageraho rumera nk'urutendera ku gice cy'amazuru n'amatwi. Uko kwiyongera k'uruhu bituma bisa naho amatwi n'amazuru y'umuntu mukuru byakuze kubera ko bigenda bitendera. Reka noneho tuvuge ku bwonko. Ubwonko bw'umuntu bubamo amashanyarazi yakwatsa ampule nto muri zidukoresha mu ngo zacu. Bivugwa ko umubiri wacu ukenera amashanyarazi kugira ngo ushobore gukora ibyo ukora byose. Wate 70 ni z'umubiri wose ukenera, 15 muri zo zikoreshwa n'ubwonko bwonyine. Ibi bivuze ko amashanyarazi aba mu bwonko bw'umuntu yasharja iPhone, kubera ko chargeur ya iPhone umuriro igomba kuba yinjiza ni wate 20 nibura. Mu birebana n'ububasha kandi, ubwonko bw'umuntu iyo buza kuba mudasobwa yari kuba ari mudasobwa ishobora gukora ibikorwa 1,38,000,000,000, ni ukuvuga ibikorwa miliyari 1,38,000,000 mu isegonda rimwe. Ibi birumvikana cyane ubirebeye mu bikorwa umuntu ashobora gukora icyarimwe, nko kurya akumva uburyohe bw'ibyarya, icyarimwe arimo no kuganira n'umuntu anatekereza ku byo avuga, harimo ibyo abeshya n'ibyo avugisha ukuri n'ibyo ahimba, icyarimwe akabikora anatekereza ku byo arimo kubwirwa, byose hamwe akabikora afite telefone arimo gusubiza message yandikirwa, kandi ibingibi akabikora mu rurimi rw'amahanga rutari kavukire. Uyu munsi mudasobwa ya mbere irusha izindi zose zo ku isi ububasha yitwa Fugaku supercomputer, yakozwe n'Abayapani. Iyi ngiyi ifite ibyitwa petaflops 442. Petaflop ni igipimo cy'umuvuduko wa mudasobwa kingana n'ibikorwa miliyoni mu isegonda. Nta muntu n'umuzingano y'amakuru ubwonko bw'umuntu bushobora kubika. Ku birebana n'imikorere y'ubwonko bw'abantu kandi, bitekerezwa ko iyo abagabo barimo kumva umuntu ubabwira ikintu runaka, bakoresha igice kimwe cy'ubwonko muri bibiri bibugize, mu gihe abagore bo bakoresha ibice byombi mu kumva ibyo babwirwa. Bitekerezwa ko abagore bumva neza kurusha abagabo, ndetse ku birebana no gusesengura amagambo n'ubutumwa abagore babikora neza cyane kurusha abagabo. Mu birebana n'amarangamutima, umubiri w'umuntu ukorwaho n'amarangamutima mu buryo buca intege cyane. Nk'ubu bivugwa ko gukundana hagati y'abantu babiri bigira ingaruka ku mubiri zimeze nk'izo gufata ikiyobyabwenge cyitwa amfetamine. Ukwiyongera k'umuvuduko wo gutera k'umutima, kunanirwa kurya, kubura ibitotsi, ndetse no kugira ibyishimo byinshi. Tukiri ku birebana n'amarangamutima, iyo tugize ubwoba, ubukonje, ibyishimo cyangwa se umuhangayiko, uruhu rwacu rusesa urumeza. Umubiri wacu uteye ku buryo utagira ubwoya bwinshi, ariko usa n'ufite ubwenge bwo kwitabara iyo umenye ko hari ikibazo kiwugarije. Iyo ubukonje buje, uruhu rw'umuntu ruhita ruzamura turiya duheri ubundi twakabaye ubwoya, rubikora mu rwego rwo kwirengera. Mu bihe nk'ibi ntabwo ibituba hari ugusesa urumeza gusa, ahubwo n'amatwi yacu ahita akora ubukurugutwa bwinshi. Iyo tugize ubwoba cyangwa se duhangayitse, urwungano ruba mu matwi rwitwa glande apocrine rukora ubukurugutwa, ruhita rukora bwinshi cyane kurenza ibisanzwe. Urwungano rukora nk'urukora ibyuya. Nko kugira ubwoba cyangwa se umuhangayiko ukabira ibyuya byinshi, ni nako bigenda ku bukurugutwa. Nk'uko buri wese afite ibirango byihariye mu ntoki ze adashobora guhuza n'undi, ni nako buri wese agira ibirango bye byihariye ku rurimi nabyo adashobora guhuza n'undi, byitwa tongue print. Bivuze ko kumwe bapima ibikumwe bashatse banapima ururimi. Ushobora no gupima ururimi rw'umuntu utazi ukamenya uwo muntu uwo ari we. Tukiri ku birebana n'akanwa, umuntu usanzwe muzima mu buzima bwe bwose akora litiri 28,400 z'amacandwe mu buzima bwe bwose kugera apfuye, aya kuzura piscine ebyiri. Buri muntu nibura amira litiri imwe y'amacandwe ku munsi. Ubwo tuvuze ku ngano y'ibintu rero, umugabo usanzwe mu buzima bwe bwose amera ubwanwa bwapima metero 8,
bivuze kubashije kutogosha ubwanwa kuva utangiye kubumera kugera upfuye ushobora gupfa ufite ubwanwa bwa metero 8 hanyuma kubirebana n'ingwahe z'umuntu zipfuka mu buzima bwe bwose uramutse ubonye ingwahe zawe zapfutse ukazegeranya rumwe ruhande rw'urundi zishobora gukora metero 30 z'uburebure n'ubundi kubirebana n'imikorere y'umubiri w'umuntu iyo ufunguye umunwa ukavuga ijambo rimwe inyama zigera ku ijana zo ku mubiri wawe nizo zinyeganyeza hari zo ku munwa ku rurimi mu muhogo mu rwasaya ku ijosi ku bantu bavuga bananyeganyeza ibice by'umubiri bakora ibimenyetso noneho hanyeganyega izirenzizi kwicira umuntu ijisho byo bitekerezwa ko bisaba kunyeganyeza inyama 200 kubirebana kandi n'ibikorwa n'isura y'umuntu guhumbya bitwara igihe kiri hagati y'amasegonda 0 n'igice kimwe n'amasegonda 0 n'ibice 4 ubwo ni ugufata isegonda rimwe ukarigabanyamo uduce 10 warangiza ugafata 0 n'ibice 4 bya kamwe muri twa duce uramutse ufashe igihe cyose umuntu akoresha mu guhumbya ukakegeranya ukagikoramo uguhumbya kumwe kwa rutura umuntu yamara umwaka n'amezi 2 ahumirije kubirebana n'amaso kandi abantu nibo nyamaswa zonyine zifite ubushobozi bwo kurira amarira kaza bitewe n'amarangamutima yaba umubabaro cyangwa se ibyishimo izindi nyamaswa zose zifite urutirigongo ibikururanda cyangwa sinyoni nazo zigira amarira ariko yagamije gutuma amaso akora neza biturutse kukuyabobeza hari n'abantu barwara indwara z'amaso abaganga bakabandikira amarira bakabaha imiti ikora akazi nk'akamarira bakajya bayishyira mu maso kurira kw'abantu by'amarangamutima bitekerezwa ko ari naho havuye imvugo yo kurira amarira y'ingona babivuga iyo babonye umuntu ugaragaza ko ababajwe n'ikintu runaka kandi nyamara bizwi ko kitamubabaje arimo yigiza nkana bakavuga ko arimo kurira amarira y'ingona kubera ko ingona zidashobora kurizwa n'amarangamutima uyibonye irira byaba biturutse ku kindi kitari amarangamutima ikizwi ni uko imiterere y'amarira yacu n'amarira y'izindi nyamaswa ari imwe ibinyabutabire biyagize ni bimwe ndetse bitekerezwa ko amarira y'izindi nyamaswa nayo yakoreshwa mu kuvura amaso y'abantu reka tuvuge ku bushobozi umubiri wacu ufite mu kwihangana umubiri w'umuntu ushobora kwihanganira kubura ibiryo igihe kinini kurusha icyo wakwihanganira mu kubura ibitotsi ushobora kumara ibyumweru 3 utarya ariko umaze iminsi 11 udasinzira bw'umubiri wawe wapfa iyo dusinziriye nibwo umubiri wose wiyubaka ukanakosora amakosa yose yabayeho mu mubiri mu gihe cyose twamaze tureba abantu banywa inzoga nyinshi barabizi uraryama ukabyuka hari cyahindutse agasebe wakomeretse kadakanganye gakiri usinziriye iyo umaze igihe udasinzira ni umubiri wose wisanga mu bibazo kutarya byo y'ibyo kurya umuntu yariye bimushize mu mubiri umubiri utangira gutungwa n'ibinure biwurimo niyo mpamvu abantu babyibuha kubera ko bariye cyane iyo uriye umubiri ufataho ibyo ukeneye ibisigaye ukabibika mu binure kubera ko utekereza ko ushobora kuzabikendera mu bihe by'amage mu buzima bwose umuntu usanzwe arya ibiro birenga 2028 by'ibiryo kugeza ushaje buri wese muri twe mu gifu cye harimo ibinyabutabire birenduka byitwa mucus gastrique bishinzwe kurinda igifu ngo kitisya mu kugogora ibyo turya igifu gikoresha acide yitwa acide hydrochlorique iyi ni imwe muri za acide zikomeye ushobora kuzabona mu binyabutabire byose bibaho iyi ni uruvange rw'ibindi binyabutabire birimo pH 1.16 acide nitrique na acide sulfurique iyi ngiyi uyishyiramo icyuma kigashonga igifu rero gifite ibi binyabutabire birenduka bituma iyi acide itagitobora indi acide iba mu gifu yitwa acide gastrique uramutse uyishyize mu kintu ukanagamo urwembe rwaba rwashonze mu masaha 15 imitsi yose itwara amaraso iri mu mubiri w'umuntu mukuru ipima kilometero 1,096 mu birebana no guhumeka umuntu mukuru wese yinjiza mu bihaha bye litiro 2,000,000 z'umwuka buri munsi umubiri w'umuntu mukuru ubira litiro ziri hagati y'icumi na 14 z'icyuya buri munsi mu birebana n'ubushyuhe kandi umubiri w'umuntu mu minota 30 usohora ubushyuhe bushobora kubiza litiro 3 z'amazi umutima w'umuntu utera nibura inshuro 100,000 buri munsi ni inshuro zirenga miliyari 2,500,000 mu buzima bwose ku bantu bakunda kumva imiziki no kuyiceza umutima w'umuntu utera ku muvuduko munini cyangwa se muto bitewe n'ubwoko bw'umuziki urimo kumva bijya bikubaho gutekereza uburyo amaraso arimo kuvuduka mu mubiri wawe abagenda santimetero 91 mu isegonda rimwe iyo arimo gusohoka mu mutima abagenda yiruka cyane ariko agenda agabanya umuvuduko uko yinjira mu dutsi duto mu munota umwe amaraso aba azengurutse umubiri wose
iyo umutima upompa amaraso ukoresha ingufu nyinshi cyane ku buryo bibaye atari mu mubiri wayatumbagiza akagera muri metero 9 mu kirere bivuze ko umutima w'umuntu ukora nk'imashini kogota amazi ku buryo ushobora kuwukoresha mu gukura amazi mu kabande uyageza muri metero 9 musozi umutima w'umuntu kugira ngo ukore bisaba umwuka wa oxygene bivuze ko uhaye uwo mwuka wa oxygene wakomeza gutera aho utanahari mu bice by'umubiri w'umuntu byose ikiganza nicyo gifite ubushobozi bukomeye mu kwigenzura ku buryo kinyeganyeza kikanierekeza mu byerekezo bitandukanye byinshi niyo mpamvu dukoresha ikiganza inshuro nyinshi mu byo dukora byose n'ibidafitanye isano nacyo iyo urimo kuvuga ubutunga intoki uzerekeza mu byerekezo bitandukanye impamvu ikiganza gifite ubushobozi nuko gifite amagufa 27 imitsi minini 2 n'imyakura myinshi tukiri ku gice cy'ukuboko hari ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko akaboko k'umuntu uhereye aho ikiganza gitereye kugera ku nkokora kaba kareshya n'ikirenge cye gusa bivugwa ko atari ku bantu bose ahubwo ni kuri 80% by'abakorewe ubwo bushakashatsi ubwo tuvuze ku birenge bitekerezwa ko buri muntu ubyuka mu gitondo ajya mu kazi ke ka buri munsi asanzwe akora atera intambwe 2,500 buri munsi ubwo umuntu uzabaho imyaka 80 ashobora kuzaba agenza intambwe 2,290,000 ibi ntabwo bitangaje kubera ko kimwe cya kane cy'amagufa yose y'umubiri w'umuntu ni amagufa y'ikirenge mu birenge byawe harimo inzungane 2,250 zivubura ibyuya inzungano 125 muri buri kirenge mu birenge niho hantu hari inzungano nyinshi kuri buri santimetero kare imwe mu bice byose bigize umubiri w'umuntu kimwe cya kabiri kibyuya umuntu abira ku munsi umwe biva mu birenge umubiri w'umuntu uremye mu buryo ufite imikorere n'imibereho itangaje tudatekerezaho kenshi hari indi mibare imikorere n'imyitwarire y'umubiri w'umuntu tuzavugaho mu bindi biganiro Reka noneho tuvuge ku buzima. Waruzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi bikaba byabaviramo no kugwingira. 80% by'indwara ziterwa n'udukoko nk'ibicurane, impiswi ndetse n'izindi zandurira mu biganza. Udukoko tuzitera tuva ku biganza by'umuntu umwe tukajya mu byundi cyangwa se tukava ku bikoresho n'ibindi bintu abantu bakoraho tukajya ku biganza by'undi tukinjira mu mubiri tunyuze mu kanwa cyangwa se ahandi ubwo akabaranduye. Indwara nyinshi abana bato barwara uburyo bwa mbere bwo kuzirinda no kuzirwanya ni ukubakarabya intoki no kubatoza kwikarabya bakiri bato muri make ni ukubagirira isuku impamvu abana bakambakamba bakwiye gukarabywa intoki kenshi gashoboka ni uko mu kigero cyabo bakunda gushyira intoki mu kanwa nzi abantu benshi birinda gukora ku bintu bazi ko biba byakozweho n'abantu benshi nk'inkingi zitangira abantu ngo batagwa cyangwa se ibyitwa garde-fou serire z'inzugi zinjira ahantu hahurira abantu benshi ndetse n'ibindi gusa hari ubushakashatsi bwakozwe n'abongereza buza kugaragaza ko ku biganza byacu haba hariho udukoko twinshi kurusha kuri ibyo bintu byose twirinda gukoraho iyi mibare ishobora kugutangaza ariko ubushakashatsi bwerekanye ko umuntu umwe mu bantu 8 ari we wenyine ukaraba intoki mbere yo kurya nyamara twese turabizi ko ari ngombwa iyi ni imibare y'ikigo cyitwa Aquent ikigo cy'abongereza gikora imiti basiga ku ntoki ngo yica udukoko aba bashakashatsi berekanye ko ku bintu abantu birinda gukoraho nk'inkingi zikorwaho n'abantu benshi cyangwa se serire z'inzugi ziba ziriho udukoko 10 kuri santimetero imwe mu gihe mu biganza bibiri by'umuntu mukuru haba ariho nibura udukoko 10,000,000 ku biganza bibiri ibiganza byacu bisa naho ari ubwikorezi rusange butwara udukoko tuvanwa hamwe tujya ahandi niba ibiganza by'umuntu mukuru wikarabya intoki akoresheje isabune kandi kenshi gashoboka hashobora kubaho udukoko 10,000,000 noneho utekereza ku biganza by'umwana ukambakamba uhora akora hasi no ku bintu atazi yarangiza agashyira intoki ze mu kanwa hari abashakashatsi bemeza ko no gukarabya intoki kwacu bishobora kuba bidakorwa neza ubwo bivuze ko no gukarabya abana intoki bishobora kuba bidakorwa neza dore ko batekereza ko twakabaye dukarabya abana bacu intoki cyangwa se natwe ubwacu dukaraba intoki ubanza gutosa intoki zawe warangiza ukazisiga isabune ukazikuba nibura mu gihe kitari munsi y'amasegonda 20 ugakaraba ibice byose by'intoki hagati yazo ku biganza hejuru y'intoki no ku bipfunsi ndetse no mu nzara iyo umaze gukaraba bibaye byiza wakwihanaguza serviette cyangwa se akihanaguzo gakoreshwa rimwe gusa ubwo ni kakandi k'urupapuro bahita bajugunya niyo wakarabiye ahantu kuri robine mu gufunga amazi ni byiza gukoresha serviette cyangwa se kakantu nyine bahanaguza intoki ukagafatisha kuri poignet cyangwa se kariya gafunga kanafungura amazi wirinda ko mikrobe zikariho zongera kukujyaho kandi umaze gukaraba no gufungura urugi rwaho karabiye ni byiza gukoresha aka serviette ibi ni ukubyikorera ariko ukanabikorera umwana niba ari ugukarabya intoki umwana muto akwiye gukarabywa intoki kenshi ariko anatozwa kuzajya yikarabya kenshi
iyi ni imwe mu nzira z'ingenzi zo kwirinda no kurinda umwana udukoko duterwa n'umwanda dushobora no gutuma umwana gwingira. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbaneza mikurire y'abana bato NECDP. Nina dusoje ikiganiro ziko cyo kuri uyu munsi, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.